Hamwe ibihugu umuntu ufite pasiporo y'u Rwanda yemerewe kujyamo nta viza, cyangwa se bitanga visa on arrival. Iyo bavuze ko igihugu gitanga visa on arrival, ni ukuvuga ngo ni igihugu kiguha viza iyo ugeze mu gihugu cyabo. Hari n'ibihugu bitanga visa online. So rero, nk'uko mubibona hano, pasiporo y'u Rwanda yarazamutse cyane, ifite agaciro gakomeye cyane ko igeze ku mwanya wa 81, kandi Umunyarwanda yemerewe kujya mu bihugu 59 nta viza asabye. Ibyo bihugu rero tugiye kubireba. So rero, nk'uko mubibona hano, ibi ni ibihugu visa free access. Ni ukuvuga ngo hariho icyo bita ibihugu 28 Umunyarwanda hano azajyamo yemye afite pasiporo yonyine, nta kindi kintu bamusaba. Igihugu cya mbere harimo Angola, Barbados, Benin, Burundi, Centrafrica, Chad, Congo, yes, ubwo ni Congo, Republic Democratique du Congo, hakabamo Cook Island, hakabamo Dominica, hakabamo Ecuador, hakabamo Gambia, hakabamo Ghana, hakabamo Grenada, hakabamo Guinea, hakabamo Haiti, hakabamo Kenya, hakabamo Kiribati, hakabamo Mauritius, hakabamo Micronesia, hakabamo Montserrat, hakabamo Philippine, hakabamo Sao Tome and Principe, hakabamo Senegal, hakabamo Singapore, hakabamo Saint Vincent and Grenadines, hakabamo Tanzania, hakabamo Uganda, hakabamo na Vanuatu. Ni ukuvuga ngo ibi ni ibihugu Umunyarwanda azajyamo rwose wumva wisanzuye, nta kibazo ufite, nta muntu uri bugusabe viza, nta n'umuntu rwose ukubaza ati: "Mbese wageze hano muri iki gihugu gute?" Noneho hano hari ibindi bihugu bitanga visa on arrival. Ni ukuvuga ngo ni ibihugu 30 biguha visa on arrival. On arrival nabibasobanuriye ni iki? On arrival ni igihe ugeze, uvuye hano mu gihugu, wakatishije itike y'indege, ufite hoteli cyangwa se umuntu uzakwakira muri icyo gihugu. Ari nabyo mfate n'akanya mbasobanurire. Iyo bavuze ngo visa on arrival, ni ukuvuga ngo baguha viza ugeze kuri airport yo muri icyo gihugu. Ariko icyitonderwa, ugomba kuba ufite ibintu bibiri: itike y'indege yo kugera no kugaruka, ndetse n'ahantu bazakwakira cyangwa se umuntu uzakwakira, aribyo bita accommodation. So rero ibi ni ibihugu uzahabwa viza ari uko ugezeyo, bitagusabye gusaba viza uri hano mu gihugu, abantu bakurya amafaranga ngo bagushakire viza. Ni iki? Ibihugu nk'ibi rero harimo Bangladesh, harimo Cambodia, harimo Cape Verde, hakabamo Comoros, hakabamo Djibouti, hakabamo Ethiopia, hakabamo Guinea Bissau, hakabamo Indonesia, hakabamo Jordani, hakabamo Laos, hakabamo Macau, hakabamo Madagascar, hakabamo Maldives, hakabamo Mali, hakabamo Mozambique, hakabamo Namibia, hakabamo Nepal, hakabamo Nicaragua, hakabamo Neu, hakabamo Palau, hakabamo Qatar, hakabamo Samoa, hakabamo Seychelles, hakabamo Sierra Leone, hakabamo South Sudan, hakabamo Sri Lanka, hakabamo Timor-Leste, hakabamo Tuvalu, hakabamo Zambia na Zimbabwe. Yes, ibi ni ibihugu uzagenda wowe wemye ufite amadolari 50 yonyine, then ugende baguhe viza rwose ugeze ku kibuga cy'indege. Noneho iki ni igihugu kimwe. Yes, iki ni igihugu kimwe gitanga viza elegitoronike, ni Pakistan. Noneho reka turebe visa online. Hano ni ukuvuga ngo ni ibihugu wemerewe, Umunyarwanda yemerewe gusaba viza online mu gihe ufite document zikwemerera kujya muri icyo gihugu. Harimo Albania, hakabamo Antigua and Barbuda, yes, hakabamo Australia, hakabamo Bahamas, hakabamo Bahrain, hakabamo Baut, hakabamo Bolivia, hakabamo Botswana, hakabamo Burkina Faso, hakabamo Cameroon, hakabamo Colombia, hakabamo Cote d'Ivoire, hakabamo El Salvador, hakabamo. Equatorial Guinea, hakabamo Gabon, hakabamo Georgia, hakabamo India, hakabamo Iran, hakabamo Iraq, hakabamo Kazakhstan, hakabamo n'iki gihugu kugisoma biragoye, ariko reka tugerageze, Kyrgyzstan, yes, hakabamo Lesotho, hakabamo Liberia, hakabamo Libya, hakabamo Malawi, hakabamo Malaysia, hakabamo Mauritania, hakabamo Moldova, hakabamo Mongolia, hakabamo Nigeria, hakabamo Oman, hakabamo Papua New Guinea, hakabamo St Kitts and Nevis, hakabamo St Helena, hakabamo Suriname, hakabamo Syria, hakabamo Thailand, hakabamo Togo, hakabamo United Arab Emirates na Vietnam. Ibi ni ibihugu rwose umunyarwanda afiteho access kuba yagenda nta viza asabwe muri ibi bihugu 28 nababwiye. Bya bindi bizaguha viza ari uko ugezeyo, ari ibi 30 n'iki kimwe kiguha electronic visa, ndetse n'iki n'ibi biza uzasaba viza online wibereye iwawe, ukavuga uti: "Ngewe ngiye gusaba viza online nibereye iwanjye." Noneho ibi ni ibindi bihugu bisaba viza, visa required kuri ibi bihugu nabyo tuzabireba, ndetse n'icyo wakora kugira ngo ubone viza y'ibi bihugu bitakugoye. Ariko nk'uko mubibona, ubu ngubu umunyarwanda rwose muri ibi bihugu baze kubabwira ntabwo yagira ikibazo cyo kuvuga ngo ndashaka kujya muri iki gihugu, ibi bihugu mumaze kubabwira, ngo agire ikibazo cy'ibi bihugu. Ushaka rero kumenya aho nabikuye, hari abantu bavuga ati: "Ese wabikuye hehe?" Hariho wajya kuri icyo bita visaindex.com. Ahangaha niho hari amakuru yose y'ahantu umunyarwanda yemerewe kujya nta viza bamusabye. Niba uri mushyashya hano, wakanda subscribe, like, share and comment kugira ngo tujye tubana no mu biganiro by'ubutaha. Nari maze igihe kinini ntakora, nari maze igihe kinini rwose ndi mu tundi tubazo, ariko nagarutse. Ubu ngiye kujya mbaha amakuru agezweho kandi ajyanye n'igihe. Murakoze cyane, Imana y'amahoro ibandindire. Ikindi, niba hari ikibazo cyangwa se icyifuzo cyangwa se ikindi kintu watubwira ushaka ko tuzagufasha, watwandikira cyangwa se ukaduhamagara cyangwa ukatwandikira comment, ukavuga uti: "Ndashaka ko ibi bintu muzabikora." Natwe niko kazi kacu, tuzagerageza tugufashe uko dushoboye. Murakoze cyane, ciao ciao.